Ba Lt Colonel Rugabisha nshobora kubaca mu mibande. Mu mibande. Bayoboye intambara muri Esperance. Yinjiriye umubande ku murambi w'Inyawarimba. Ahurukira hano kwa nani? Ahurukira muri defense. Hano neza kwa Mezaki. Kwa Mezaki. Bikarakara. Ico gihe bikarakara bari bamanuye Abarundi bavuye mu bavuye mu Rugezi. Rugezi baje guhura. Guhura. Ifosi zimwe zagwaniye kuri Evomi, izija gutega Abarundi. Abarundi. None se abandi bashasha mwamutubwira baje mwacitse igikuba ngo bari Tubabwiye. Nta bwoba na buke buke. Nta na gasusuru ngo ko barazamuka ibuvira 2024, 2024 ntibazamutse. Tibazamutse. Ntibazamuye ngo bagiye ngo bahuruke mu bideo. Yewe, abo bantu ko baraja. Baraja. Uribuka naza nahamagara abashefu. Cyane rwose. Mubwire abo bantu bareke. Bareke kumvogerera abasirikare n'abaturage. Generali Gwera, abantu akavuga, abo bantu ni abahubutsi. Abo bantu baza bahubuka muri umuntu w'umugabo abegereye. N'ubundi bariya ntitubone ukuntu uzi ubita gusa abahubutsi ni n'abahubutsi. Niyo tubona terme. Niyo tukibona izina. Shefu na nani? Shefu Bikino. Bikino. Papa. Generali aravuga ati: "Sasa aho bigeze ga barenze umurongo utukura." Ninde wawukanga izo nyoni? Ninde wakanga za izo raya? nyoni za raya? Bariko bakavuga ngo bakamuhamagara ngo nabareke barare mwika. Ariko hamagara generali. Baraka ba shefu. Bahamagara gasubi generali. Nta Nta bushobozi. bushobozi. Karahawa. Karahaga ngo babwire generali ngo bareke barare barare mwika. Mwika kwa Buhimba. Kwa Buhimba. Abantu bihaye kwandika, urumva mbese kuducira abantu imigongo. Donc nabo bafite intambara. Intambara he? Y'amakuru. Y'amakuru. Reka tubabwire ko abantu barashize. Abantu barashize. Ese ni gute bari abantu bagiye gushira kandi ntako bakwitandukanya ngo bitandukanye n'intare n'amadubu? Ariko gukunda amadubu n'intare, ntabwo twabakundiye ko tuvuga ururimi rumwe. Cyangwa twabakundiye tuvukana. Twabakundiye uburebure, ntitwabakundiye ubugufi, ntitwabakundiye inzobe, ntitwabakundiye kwirabura. Dufite aho apana ubu nyine twebwe nabo nzigura gukundana. Twarinjiranye. Igihango. Twarafatanye. Ni umuntu umwe. Ni rero ikibabaje gasasa ni abantu nabo tubanye dusangiye bumva aya makuru akabatwara umwanya. Ariko ngo uje kutubwira ngo murabona ngo abantu ngo barashize, ngo ibiki umazwe ni Niki? Igihe cyo gushira cyarashize. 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 Ugende muhumure. Muryame musinzire, abarashe ya FARDC n'ababarundi n'abagiye ba FDL baracyari hano. Baracyahari. Abo Banyakolombiya n'imbaga icyo kimogi rero cyabakanze. Murabazi nawe. Bisindiye. Kandi nawe ukeneye gupima nawe ku kimogi wumve niba hari igihugu wofata. Nimba uri umuhinzi, uri umuhinzi umuhinzi. Umurimo wawe. Nimba uri umwarimu, ugenda uje kwigisha. Kwicake mu murima ngo nurangiza uvuga ngo ese ngo za ngabo ngo bavuze ibuvi, ibyo birakureba. Birakureba. Hari abo bireba. Bifite aho bireba. Hano kubabwira amakuru, tukavuga twe tuje kubabwira amakuru kuko nta wundi ushobora kwitokeza ngo aze kubabwira amakuru ngo birazwi bamwe Birazwi. bashobora kuvuga amakuru ngaba ari Barahari. Twe tugiye mu bindi. Uko muza mutubonaga, twe turi intumwa. Turi intumwa z'aba bantu bose batuye hehe, twe turi intumwa. Ariko muza muvuga ngo mugende. Muza muvuga ngo ababyeyi badutumyeho. Tubabwire gutya. Tubabwire gutya, twirwaneho. Twirwaneho cyane. Umuturage ku isonga. Umusirikare nta handi hakomeye. Hajya hakomeye ku mitutu. Ku mitu 12. Kuri 12, kuri pikaye, kuri na RPG, kuri 60. 60, kuri 82, noneho na za 21. Ku miriro. Ni ukuvuga ngo tituramara gusoma manifeste ya Rwamba y'ibikoresho byo kwa Rwamba. Byaje. Ibyo yasize. byasize. Ibyasize. Ibyaga baracabaye imprima gisekretari acaye imprima manifeste: "Tuzarwana dutsinde, ntituzasubira inyuma. Afande Makanika tutazajya kutugaya mu gitondo cy'akare. Burya umaze kugenda, twirwanyeho, Minembwe turayifata." Abaturage ni mu mugara w'intare no mu gatuza kiki k'amadubu. Bakunzi bacu b'Imurenge 5x5, aya ni amasaha yacu yo mu kabwibwi, tuba tubagezaho amakuru yaranze kano karere kacu uyu munsi. Uyu munsi na gatanu murabona ni mu mwijima cyane, ariko murihanganira amashusho uko azaba ameze. Asa kose. Twama duhera amakuru yacu ko twama tunagenda tuva n'inyuma. Duhere mu Rugezi. Mu Rugezi hirya harabiriwe neza, haratuje. Movement yaduye. Yaduyi. Yatangiye kugaragara. Iyo bashaka kugira bazaba bashaka ngo barakangisha nko kwigaragaza. Kwigaragaza. Kandi baba bashaka kugaragara kugira bamenye aho amadubu aherereye. Aherereye. Ese amadubu ari aha muri uru ruzi? Amadubu ari muri iki kibira? Ari muri iriya ndari. Uko niko hariya mu Rugezi bimeze. Bimeze. Na za Point Zero na Mukoko. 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 Haracyatuje, nta sasu rirasohoka mu Oya. mbunde, baracyari ko batoragura. Bakora akazi kabo bisanzwe. Bisanzwe. Muri discipline yabo. Ariko gusa nyine baba bazi uko ibitero babize gute. Amakuru yose kera barayafite. Bazi uko Ngoma Nzito yaje. Yazanye bazi uko na Safari, na Safari wa FDLR. Wa FDLR. Bazana Colonel Guy wa FARDC. Wa FARDC. Uw'Abarundi niyo tutaramenya niyo izina ryiwe tutaramenya neza. Iyo ngiyo ni side yaciye hehe? Yaciye mu mu Rugezi. Rugezi. Ariyo ginafite Mukoko. Donc ni nka secteur ga. Ni secteur. Tuzamutse mu Mikenke nayahavugwa muri Mikenke naho barazamutse. Abarundi bari baze kwa Murima, bakata umuhanda wose, barazamuka babureka hariya muri Point Zero. Ariko kera ngo bamaze gusunika ingabo zimwe ziko ziragaragara hajya kuri tuno turango uje azagwitsa nkuku. Zagwisa nkuku. Hakabaho na ngo na nundi ngo abaga abajenerali n'igisaka ngo ni Gakobanyi. Gakobanyi. Umwe bakunyaga inka mu Kamombo. Mu Kamombo. Kamombo bamwe n'abo Barundi. Urumva ni nk'aho bavuye kugabura inka. Barazamutse. Barazamuka. Abandi FDLR nyinshi ivuye iriya mu kibira nayo ngo iraza ino za Bukunzi, uja kugera za Bukunzi tibagera Bukunzi. Niho baza bakubita igwa tibakyakandagira. Tibakyagera. Bari mu marango ari hejuru ya Gipupu ari kureba, ariko nabo ngo batangiye kugaragara. Abo ni FDLR nazo zigenda ziva iri yepfo ku mashyamba ariya za yepfo ya za Mibunda, naho bazi ko ari umurongo utukura. No, bahagera barashe. Bahagera barashe. Donc Urumva kubera ko nta tegeko baragira ni ukuvuga ngo turase. Ni ukuvuga bazi ko uwo ni umurongo utukura w'amadubu. Bazi ko uhakandagiye kuhava biba bigoye. Bigoye. Babaza kera baba barashe. Barashe. Bajya bibuvira, bajya baciye umuhanda za nama zabaye. Urabona hari ibintu bakora kuriya ni nk'ibintu bashaka gukora byo kujijisha ngo wenda bagaragaze ko na hano hari intambara, nawe Uvira bazamuka ahandi, Urumva? Bakibwira ko hari ibintu bashobora gukora bigacanga amadubu. Ariko amadubu azacanga ikase. Kandi baracibesha ko amadubu gusa ari hano muri Minembwe. Ari muri Minembwe. Ibo uko baziga, ibo bazi ngo mwebwe mugende murasege mu Minembwe, mufunge Minembwe, natwe ibo natwe epfo tuzamuke. tuzamuka. Oro ntibazi amadubu amadubu n'intare ziba ziri muri zifite parike. ahantu ziba zifite ahantu Oya. uzumva gusa zigufasha. Zigufasha. Kandi ni ku hehe? Ku gikanu, gikanu. zigakunguta. Zigakunguta. Zigaterera. Fata inyama zanyu. Urumva akarere ka Minembwe uno munsi na gatanu ngo kiriwe Kiriwe, isoko yaremye. Iraremuye, abaturage baratashe mu mahoro menshi. Menshi cyane. Urumva icyo twobwira abadukurikira abari hirya no hino, ibyo bitero byaje hari aho bitangiye kugaragara, ariko ntidukutse Ibyo ni imiti. ibisanzwe. Ese Rugezi woharura ibitero? Ibitero. Mikenke woharura woharura ibitero, Point Zero woharura ibitero? Gute? Nani Mukoko woharura ibitero? Oya. Ibitero nicyo amadubu abereyeho. Ni ukwataka. Kandi uriya adui nawe icyo yashatse ni abaturage. Urumva rero cyo ni ubuzima busanzwe bw'amadubu. Cyane rwose. No, duharuye nk'ibitero byatewe, Birasa ni imibare miremire. Ni imibare miremire. Miremire. Kandi nabo ibyo bateye kandi ntibyabahiriye. Oya, nibatubwiye kimwe batsinze batsinze gusa. Kandi n'abo baje nibajye bavuye ino. Kandi nabo baje bazi ko baje gutsindwa. Gutsindwa, ahubwo ibo baje gushitsa ibikoresho bajanye. Bajanye ibyo bari babashe kwikorera kazi kubigarura. N'ibyari muri dépôt Urashobora gusanga bashatse wenda- kugarurira. Ushobora gusanga manifeste ya Rwamba yasewe itaruzuye, bakeneye itaruzuye. kuza kweneza. Mwakire. Ubundi oya, ibyo baba bashaka kuvuga ngo bazamutse ngo baciye aha, bibagiwe cya gitondo se. Gute se? Ubundi FARDC n'abo Barundi na FDLR na Mayimayi, imyaka 8 irashize. Mwiriwe musoma ibintu bidafatika. Abanyamakuru za internet, gafite internet. Internet zihutaga. Inzira baciwe we bavuze bande bavuze bande bavuze bahurira bari hehe? ahantu. Bamasozi bavuye i Bujumbura bande. Bari hehe? Ngo biriwe i Bujumbura mu nama, ngo baraye Uvira. Ngo bageze n'ibaraka. Ngo bageze Ibaraka. Ngo bageze Ruvunge. Bageze Ruvunge. Igira gute? Basoma ibintu Basomye. bidafatika bikabaca intege. Ihu. Ariko twebwe tuje kubabwira ko turi mu Minembwe, turi kumwe n'amadubu, turi kumwe n'intare mu bituza no mu migara. Aho hari amakuru avuga ko inzira zose ngo ni umusoda. Ni umusoda ushaka iki? Umuturage uri uri mu mu karashaka umuturage wani. Wa generali. Urumva bari abantu bose, mbese abantu bose batuye mu misozi miremire. Urumva, tubakureho. Nimba Tubarimbure. baza kuhahinga, nimba baza kuhagira ukundi, gahunda ni nk'iyabo Urumva ubwayo gusa nyine. Leta ya Kongo iyo yabuze nk'ukuntu yodufurira, igenda ifatafata hirya no hino izina ngabo zikoma. Zose. Iriya mitwe yose mibi, muze Mwebwe muzi tubereke. kugira nabi. Mwe muzi kugira nabi, Muze tubereke abo mwe mutagira impuhwe. Impuhwe, mwe mwamaze abantu imyaka n'imyaka, muze tubereke abandi bantu. Mwanavyemerewe muri ku rwego mpuzamahanga muzwi. Aha, ngibi ibikoresho, Ngaya amafaranga. Ngaya amafaranga, nkaba icyo mudashaka. Ngizi modoka. Ngizi modoka, ngizi indege. Ngizo na drone. Ngizi za drone zabagendera hejuru, ziza zirasa ababyeyi, zirasa abana. Zirasa inka. Zirasa inka. Zitwike n'imirima. Aha, namwe mutwike hasi. Icyo tuje kubwira abakunzi bacu y'umunani 5 kuri 5, tuje kubahumuriza nubwo ibyo byose byabisa ko murabyumva, mukumva mugacika intege, mukavuga ngo ibintu biracitse, ariko twebwe tuzi uko aho twageze gute, aho twavuye niho hari hagoye. Kandi ga abo twarwanye ni babandi, imyaka 8 irashize. Imyaka 8. Imyaka 8 irashize. None se kuko eriki kuva 2017, urumva, 2025 ni gute yabakanze? Kuvuga kubera ko bari Buvira se, kubera ko bahagurutse Buvira? Kubera se uko baje n'amabato. Kubera ko bazanywe na bato Na se? Bato. Kubera ko bambaye bwa bwenda babuze bushasha, cyangwa se kubera ko babahaye izo faranga, kubera ko iriya kimogo cyo muri Colombia, cyangwa kubera ko ari abasinzi bahuye bose se? Bahuye ari abasinzi batabaranye. Muri commentaire batubwire ikintu cyabaciye. Cyabaciye intege. Mutubwire se, mwumvishije amadubu hari agasozi yavuyeho? Cyangwa yababwiye ko atakibirimo? Atakibirimo, cyangwa yababwiye uko imbunda aho zari zishinze Zisheganyije se? Zisheganyije, cyangwa bababwiye ibyo wambaye basigiye. Umuterankunga mukuru. Umuterankunga mukuru uko bitakiyabikora. Ni iki twatwumva? Ntitwatwumva nk'abantu- Twatwumva ikintu caciye abantu imigongo. Nk'abanyamakuru bari kuri terrain, bari i Murenge, ni ibiki byabaciye? Ubundi twebwe twababwiye, twebwe tubabwira amakuru atari ukurira views. Twe tubabwira Tubabwira amakuru. amakuru ari ukugira ngo Tubane. tumenye amakuru y'imuhira. Kandi tubane. Tubane. Tuje ku murongo. Tuje ku murongo umwe. Eh. Muba mwiriwe ku mandi macano menshi ya byacitse, bahuza amafoto, bakarurunganya, bakagira gutya. Ngaya makuru y'imuhira aho twicaye. Nimba banazi n'ukuntu bashobora kuza babikora, mukaza mureba mutaduhaye na views, muzabikora. Muzabikore. Murebe uko noneho Gusa muve mu bihuha. Muve mu bihuha. Tuba dukeneye tujane ku murongo umuntu wese ufite umutwaro wacu w'iwabo, Uwo tubabaranye. w'ababyeyi, uwo tubabaranye. Azamenya ngo turaye gute, twiriwe gute. Ureke nkubwire, abantu ushaka twafata nka opération nka zitatu zabereye hano. Zabereye hano live, tuha tureba, wenda tukikorera abaturage bakaja mu kabande munsi ya front zibiri hano, bapano abaturage baraha mu kabande. Baraha mu kabande, tubabwire uko. Duhereze. Tuvuge Evomi. Nushaka tuvuge, nushaka kuvuge Evomi. Tuvuge Evomi. Nushaka kuvuge mu Karingi, aho hose Mu hagiye. gitondo ca kare, umunsi umwe hano turi hano mu madini. Cyangwa uvuge hakurya Irundu. Cyangwa tuvuge Kwa Buhimba. Tuvuge kuri Jafisi. Tuvuge ko iji yafise nihe hatakoreshejwe imbunda. Niyo hatakoreshejwe imbunda nka ziriya. Nka ziriya. Niyo hatakoreshejwe abasirikare nk'abari. Kabari. Oya, wibuke intambara yabereye kuri Evomi kuri Noweli 2023. 2023 baragiye bazana bati ivuye mu Mikenge, yarabanje kwanza yitegereza FDLR n'abazalendo. Ivuye mu Gipupu. Bavuye za Gipupu, bara bose barahura. Barahura. Bahurira mu Mikenge. Babambika. Hari koloneli Ekembe. Ekembe, barambara. Barambara, barabambika, babaha imbunda. Baraza, baza hano ku Kiziba. Ku Kiziba bwakeye. Basanga indi batayo. Bwakeye Kiziba yose. Nta muntu urangiza. Amatente gusa. Urumva? Tubabwire tugende pole pole. Mayimayi zaje, FDLR zaje zihuye na FARDC, ziraza zirakambika hano ku Kiziba, zihasanga indi batayo, ngo ari batayo ya Special. kabiri ije gusanga iya gatatu. Premier batayo nayo ikaba ngo he hano muri état Muri major. état major. Barahura bose mu gitondo saa 2, barazingura aha twicaye ni mu Madegu centre. Bamanutse aha. Bamanutse. Bashike bahura n'abandi hano. Hano hirya. Baravuga ngo bagiye ku Monyi, bagiye mu Bikarakara, bagiye mu Masha. Mu Masha, inzira izi. Zitatu. Zitatu. Kandi Amadubu si nukuga yari ataragera no kuri uru rwego. Oya, Amadubu umuterankunga yari atarashika. Yari atarashika. Urumva? Yari amasasu yo kugura. Ayo masasu yo kugura. Urumva, barazamuka, bamwe bazamuka muri Sepake, abandi bakata munsi ya Runundu, abandi barenguka hirya hehe uja kwa Mutungiwe. Attaque occupée, iyo attaque occupée nibwo bwa mbere tuyumvishije. Oya. Nibwo bwa mbere. Hiyo yavugirwa Iyo nka Uvira. Hari aho hari n'inkomero n'ibibira n'imisozi. Umurambi ukabingwa n'utawuzi. Umurambi w'amazingura no kuri Evomi. Baje kwikoza kuri Evomi, babashikaje muri Evomi 12 barajenga zine. Baragenga zine. Indi ikazirasa mu Bakabya, indi ikazirasa za Gakanga, indi ikarasa Za mashini ganiga izo ntuvuge. Abandi bararengutse kwa Mutinga, nabo barashinze za rekohereza. Bararekuye Basegege bari. Abandi bagiye kwa Rugemeka. Ibibatsi, umuriro gusa ukazibona gusa hejuru gusa. Amatara. Amatara amaba nk'i Burundi. Bujumbura wa mbere. Ewa nk'i Bujumbura. Ngo barangize bahunze saa 9 z'amanywa, bareti koloneli Rugabisha ntiyari kubaca mu mibande, bahunga bayoboye intambara muri Buseranza. Yinjiriye mu bande ku murambi w'Inyawarimba. Ahurukira hano kwa nani? Ahurukira muri defense. Hano neza kwa Mezaki. Kwa Meza mu mubande. Mu mubande umukubise ari he? Akubiswa ate? Nate izo force bahuye Ziri he? zingana iki? Zingana iki? Abagiye kwa Mutunga. Abagiye kwa Mutinga ntibagarutse. Ntibagarutse. Abagiye mu Bagemeka banyabiruka baja muri Runundu. Muri Nundu. Bari batangiye kuvuga ngo ntibakibonye n'inzira ibabisa kuri defense, kuri état-major. Ibyo ntibyabaye. Ntibyabaye. Turahangaha. No. 2024 kuri Noel kandi Kandi bazana indi batayo ngo ni Ibyabaye niba utabizi, abantu baje amakanisa Ico yose. gihe ntimwabyumvise, ntimwaduhamagaye, mwakumva aho abantu bari. Amakanisa yinjiye, abamakorari atangiye kuririmba. Urumva, baba bazamuka neza no kuri Evomi, bashike baricara, bazanye ibipahwa. Amabeshe, amabashe barazana. Amabashe baragenze, ibintu birarangiye. Ngo mu gitondo kare kare turaba turi hehe? Bigakangara. Bikarakara. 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 Ico gihe bikarakara bari bamanuye Abarundi. Bavuye mu Bavuye mu Rugezi. Rugezi baje guhura. Guhura. I force zimwe zarwaniye kuri Evomi ija gutega Abarundi. Abarundi. None se abandi bashasha mwamutubwira baje mwacitse igikuba ngo bari ico gihe Rwamba ataradutera inkunga. Commandant secteur ntarashitse ibikoresho byose ngo vyenere. Vyenere nk'ibi yaje kuzana, hari ibindi yasize. No gano ibahazana nibyo gusenya indi miji. Ni aha. Si ibyo kurasa Ibuvira. Ibyo kurasa Ibuvira n'ibintu Ni byavuye ibi mu Minembwe. Byavuye mu Minembwe. Ibiri ahazana Nibyo kurasa indi miji. Kurasa indi miji. Aho. Nari biza kubita za Rumba, kubita za SMB. Icyo tubabwiye, Nta bwoba na buke. Buke. Nta na gasusuru ngo ko barazamuka Ibuvira 2024, 2024 ntibazamutse. Kibazamutse. Ntibazamutse kuri Noel de secteur ari hano araza, wibuka yaraje aravuga ngo ntibaja kuri Nyarujoka, bakera akadifeze ko kuri Nyarujoka. Nyarujoka. Yatumije batayo ayikura Mukera ngo igiye gukaba muri Muri Nyarujoka. Nyarujoka. Kiravuga yibereye mu masha. Aratuje mu marango yiwe n'abaturage be ko barahinga. Biwe. Ninde ubatumye kuri iryo rango? General arambwira ngo sitaki uriya adui pale. Kirofoka yamaze kwa Rusingiza. Ku ikanisa. Kibi kibaye muri Nyarujoka, kibaye kuri kikanisa. Icyo gihe bagiriye abasirikare babiberaga za Kabingo. Defense kuri Evo. Sico gihe Evomi yubatswe. Evo yubatswe, siyo bakubise mu rukerera. None ibyo mwamuja kutubwira byacitse ibiki n'ibiki. Icyo maze kubona, Intambara y'Irundu. y'Irundu. Uribuka baragiye ngo bagiye ngo bahuruke mu Bidego. Yewe, abo bantu uko baraja. Baraja. Uribuka naza nahamagara abashefu. Cyane rwose. Mubwire abo bantu bareke. Bareke kumvogerera abasirikare n'abaturage. Generali Gwara abantu akavuga abo bantu ni abahubutsi. Abo bantu baza bahubuka, murebe umuntu w'umugabo abegereye. N'ubundi bari abo bariya ntitubone uzubita gusa abahubutsi ni n'abahubutsi. Niyo tubona terme. Niyo tukibona izina. Mureke abo bahubutsi. Mureke mubwire abo bantu bagaruke. Basubireyo bati ngo yaye ngo ntibaza bimira guverinoma. Bakobunda. Guverinoma te. Kera mashini gana barazifunguye. Umunani. Inkoko yagira ngo irasimba mashini Isasu. gani, ihene mashini gani. Ku masomo y'ikwaharera. Baratambutse umurambi ku vyombo kera tuzuwi entité. Tuzuye entité na nani na shefu. Na Nani. Shefu Bikino. Bikino. Papa. General aravuga ati sasa aho bigeze ga barenze umurongo utukura. Ninde wawukanga izo nyoni? Ninde wakanga za izo raya? nyoni za raya? Bariko bamuhamagara ngo nabareke barare mwika. Ari guhamagara generali, none kamwe ba shefu. Bahamagaraga se generali? Nta bushobozi. Nta bushobozi. Karahawa. Karahaga. Ngo babwire generali ngo bareke barare. Barare mwika kwa Buhimba. Kwa Buhimba. Aba ngaba ejo bundi bazahamagara ngo bareke barare Buvira. Ibuvira abazahabona. Hey, Oho. mande. Hagira umuturage uzagira ikibazo y'Ubuvira. Icyo tubabwiye, umwanya dufashe wo kugira tuganire namwe, tubakuramwo icyo kintu cy'ubwoba. Kwanza Ubwo bwoba. Abarundi, nk'Abarundi ejo bundi bazamutse aha mu Kamombo. Cyangwa Ejo Urugezi. bundi, ejo bundi mu Rugezi baje Rugezi. Inshuro zingana iki? Inshuro zingana iki? Ese bananiwe kurasira mu Rugezi? Rugezi. Ko munaniwe gutinya abari mu Rugezi, mugana kuvuga ngo hari abantu, ngo ingabo ziri Ziri Buvira. Buvira. Ibuvira banashika banarusha. Twababwira ngo abaturage bino Umuntu akwiye gikimogi mu gitondo, atora Urugenzi saa 6. Saa 6. Uwo muntu agiye kurwana nimugoroba, agiye gutera. Agiye gufata. Hariho abantu bihaye kwandika, urumva, mbese kuducira abantu imigongo. Donc nabo bafite intambara. Intambara he? Y'amakuru. Y'amakuru. Reka tubabwire ko Abantu barashize. Abantu barashize. Ese ni gute bari abantu bagiye gushira kandi ni ntako bakwitandukanya Ngo bitandukanye n'intare n'amadubu? Ariko reka nkubwire. Abo barahariga nabo. Nidushaka twemere. Ese muzamugira ngo gukunda amadubu no gukunda intare No. Kujya ntabwo ari ukuvuga ngo wenda ngo ni ikindi, tuzi aho badukuye. Basobanuye gutya: kugira gukunda amadubu n'intare ntabwo twabakundiye ko tuvuga ururimi rumwe, Cyangwa tuvukana. Ntitwabakundiye uburebure, ntitwabakundiye ubugufi, ntitwabakundiye inzobe, ntitwabakundiye kwirabura. Dufite aho apana ubu nyine twebwe nabo tugura gukundana. Twarinjiranye. Igihango. Twarafatanye. Ni umuntu umwe. Ni nk'umubiri n'amaraso. Urumva? Ni kuko umubiri utobaho Nta maraso, niko n'amaraso ntatobaho atari mu Nta mubiri. mubiri. Aho badukuye. Aho badukuye. Nitwe tuhazi. Ntimwabikoze. Mwarabikoze. Twereke mutaje ngo mubikore muri ko turabakunda. Bibuke twicaye kuri kamera turabivuga. Twebwe aho tugeze ahantu hakomeye, nubwo twobona ndi, ariko gusa aduha amahoro tubeho, turamukurikira. Turi inyuma yiwe. Turi inyuma yiwe. Mwaraje. None amadubu, None intare wabikoze. baritanze, baravuga ngo reka twebwe twambura uno mwambaro tuje kwipfira. Nyamara ngo Namwega ngo amadubu Yo. n'intare, nimba twarapfuye twarapfanye, nimba twarazutse Twarazukanye. N'ubu nyine nibo baracyari twebwe. Ubu nyine ni mu migara, ni mu bituza gusa. Ariko ibo baracyari hehe? Hajya hakakaye. Mwoshoramo ibiki? Hari ikintu bato bakigeze. Oye, nta kintu kabisa, ntacyo. Rero Ntacyo. ikibabaje gasasa ni abantu nabo tubanye dusangiye bumva aya makuru akabatwara. Umwanya. Bakava mu byo badufashije. Cyangwa Urumva? muzamure basi muri kagani macano iyo mudakeneye kwitesha umutwe. Kwitesha umutwe. Murive kuri ibyo bihuha. Hari ngo ibiki ngo Nibagume gusa kuri channel. ngo musenge, mugire gusenga ni kawaida, musenge. Gusenga ko urajya kubwira abantu biri Urajya kubwira gusenga. abantu gusenga. Urajya kubwira amadubu gusenga. Intambara ihari ni amasengesho, iba idahari Ni amasengesho. Tuba dusengera habe n'imvura ngo igwe icira ipungu. Ripunguke. Amasengesho bo umuntu wese wemeye Imana ni amasengesho, ariko ngo uje kutubwira ngo murabona ngo abantu ngo barashize, ngo ibiki, umazwe ni Niki? Igihe cyo gushira cyarashize. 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 Iki ni igihe cyo kubaka. Irondo ryabaye kuri Evumi. Ubu ni iki ni igihe cyo kubaka. Tekereze wowe uvuge. Irondo. Wewe nushaka twebwe nyine nta analyse ndende tunafite. Nimba narabayeho, uburinzi buba kuri Evumi nka Nyarugabo, hari niyo inzu ya Ni hano. Hagati ya Nyarushoka n'ikanisa rya N'ikanisa rya Rusingizo. Rusingizo. Hari. Uburinzi bukaba kuw'imishasho, kurumva, uburinzi bukaba ku Gihanama. Kurumva? Uburinzi bukaba kwa Mutungiwe. None ubu nyine imyaka ireze mu Jyago Inganduro. Kurumva, imyaka ireze i Nyamurombwe, inka zirasuhuye hehe? Irondo riri ku ihene. Irondo ku mikikakika. Ntitwaramenya. None se urambwira njyewe nokubwira ngo imikikakika bibera he? Imirimba. Amadubu tumwogirigira irondo. Oya, nta rondo, irondo. Oya. Intare No. mu ishyamba igira umupaka. Kugira noneho bamenye uko idubu n'intare zitagira irondo, bazababaza Abarundi. Cyangwa baze bamaye kuri opi, bazaduba kuri opi. Mbwa ngo se wamubonye? Wamubonye ese? Bagufatiye? Bagufatiye. Kuko buri gihe opi zabo zirimo. Wafashwe se aravuga? Abafashwe ntaha. Wafashwe ndavuga bose mwese yarageze. Ni ukubazaga yabuze ageze. Ageze. Okay, nuko. Mugende. Muhumure. Muryame musinzire, abarashe ya FARDC n'ababarundi n'abagiye ba FDLR Baracyari hano. Baracyahari. Abo Banyakolombiya n'imbaga icyo kimogi rero Cyabakanze. Murabazi nawe. Bisindiye. Kandi nawe ukeneye gupima, nawe ku kimogi wumve niba hari igihugu wofata, wumve niba hari aho wotera icyo umumarira. Hari icyo mumarira cyangwa iyo. Oya, cyangwa mu muryango namwe oya, mu muryango nimba hari umunywa rumogi mugira, muzorebe akamaro bamariye kuruta abandi bantu batazi mukompare. Sasa nimusanga umusaruro uri mu kimogi, Uri mu kibazo, mugira ubwoba. Mugire ubwoba. Ariko icyo tubabwiye, bantu bacu, Madubu. abakunda Imurenge, Madubu. abo tubana umunsi ku munsi, mugende muhumure, amadubu arahari, Mutuze. intare zirahari. Ubundi Ibyo n'abana bihuha. Abaturage bari mu Minembwe yo nta makuru, ntibazanayamenye. Erega nitwe tuba tuje twe kubahumuriza, Hey. ariko ubundi ababa mu Minembwe bo ntibazi amakuru. Ibona amakuru ntibayazi. Ntibazi ko hari ingabo zabo. Boyamenya gute? Nibo gusa ko Umurongo utukura kuva Uvira ntizofande yawushiriye. Oya, turahazi. Niba ukandagira igihe imitego izohukira, ntituzoba duhari. Kandi ubu nyine Gusa Minembwe- wenda mushobora kuba murambiwe kubera ko Uvira ni ikinguka, wenda abantu benshi bazazi muhira. Mukeneye kudusura. Mukeneye kudusura, haba ibibazo byinshi. Byinshi, ah. Icyo cyo turacumva. Kurambirwa ko turabyumva. Cyane rwose. Habe n'abakecuru bose bari hano bararambiwe. Cyane, kandi ubu nyine mu Minembwe ibintu bagabuye imirimo. Nimba uri umuhinzi, uri Umuhinzi, umuhinzi. umurimo wawe. Nimba uri umwarimu, Genda uje kwigisha. Kwicake. Nimba uri umworozi, fata inkoni yawe. Yawe. Ariko nduvuga ngo uraja mu murima, ngo nurangiza uvuga ngo ese ngo za ngabo ngo bavuze ibuvi, ibyo birakureba. Birakureba. Hari abo bireba. Bifite aho bireba. We ni ukumara umuriro wawe ukaja kuryama. Kuko twebwe twicara hano kubabwira amakuru, tukavuga twe tuje kubabwira amakuru, kuko nta wundi ushobora kwitokeza ngo aze kubabwira amakuru ngo Birazwi, bamwe Birazwi. batabasha kuvuga amakuru ngaba ari. Barahari. Twe tugiye mu bindi. Uko muza mutubonaga, twe turi intumwa. Turi intumwa z'aba bantu bose batuye hehe. Bazanabaze nimba hari amakuru tuba tuvuga adafite aho yavuye. Uzaba tuba tubwire n'umusozi byabereye, Byabereye. nuko byagenze. Twe turi intumwa. Ariko Muza muvuga ngo ababyeyi badutumyeho. Tubabwire gutya. Tubabwire gutya. Ababyeyi ni ukubaraye. Mwebwe mugende, abafite imirimo yabo Mukore. mukore imirimo yanyu. Abakeneye kwita ku miryango yabo, ariyo bafite iyo ngayo iri hano, Muyiteho. muyiteho. Ewa, n'iby'umutekano Mubireke. iyo n'indi standard yatambutse, iyo n'indi standard yatambutse ifite urwego rubishinzwe runabifitiye ububasha, Ububasha. bunabifitiye n'ubunyamwuga. Bafite impamyabushobozi. Impamyabushobozi, apana nk'aya maranka yo muri Kongo n'amatangazo. Apana abajenerali. Ngo telegram yasohotse. Ameze nk'abamotari. Nk'abamotari b'Igoma. B'Igoma. Ubundi tuba tumaze kumenya ko si buri muntu uzi upfa kuba generali. Ibyo tumaze kubimenya. Tumaze Kabisa. kubimenya. Twarabimenye. Tubona abantu ngo gwaje ngo generali ngo nane. Tukiruka kuja Kureba ngo- kureba ya generali, twaje Twaje kubona ko kumenya ari generali fake. uyu ari we. Hari kera mwatubeshe kera. Kera. Kwa ngo generali ngo yaje ngo indege, ngo abantu bose ngo barigitiye mu gihuru. Bagira ngo imihanda bayifunge. Twarabimenye. Twaramenye. Twaramenye. Mugende mujiji igisirikare by'ibinyoma, by'amafuti, by'amabandi, mugani wa Tuba Frank. tubabwira tubereke uyu ni generali, okay, arawushutse. Uyu ni generali, okay, wabandi ya. Aba ngaba bashira iyo ngiyo, niba hari amafaranga yabo bagende babahembe iyo ngiyo. Mugende. Ni kimwe no kuba mu gisima c'inoro. Cyane rwose, cyangwa ukaza ukigira intoki ugacuruza. Ugacuruza. Twarabamenye. Utangije abantu ngo buje nayo ni amafaranga. Ah, ah. Cyangwa Kwame. ngo cyangwa ngo igisirikare ni ubwinshi. Ngo ni ubwinshi. Ahubwo icyateye abantu ubwoba ni uko ubu nyine bakicambaye amahuza asa neza, bafite amateni mashya. Oya, Nicyo cyateye abantu uzi ubwoba. ikintu abantu bataramenya? Uzi ubwoba bano bantu bafite? Uwo bereka ubwo bariya basirikare bafite, bariya basirikare barusha bano bantu ubwoba, nibo bafite bwinshi. Kuko ngibo bagiye aho bazi. Aho bazi, Bagiye gukora ibyo bafitiye amakuru. Amakuru. Naho amadubi yo barizi ijambo rya Fande. Byafande gusa. So, Nuko bakunzi bacu, mukore imirimo yanyu. tuba tuje kugira gute? Kubahumuriza, Tutaramane namwe, tutaramane tubahumurize. Turi muhira, nta Uko bwoba. tuba tubura nk'aho twohurira nko mu ndege Hari imwe, umunsi tuzohura. dutarame. Ariko hari umunsi tuzohura. Hari umunsi tuzohura gutya vis-à-vis, tubabwire amakuru, muba mutwikorera. None nunkeneraga unkore nk'inyuma, mpindukire. Ni wewe. Ni wewe. Nawe ati ni jewe. Ati ni jewe. Nanje nti ni Ni wewe. jewe ye. Hari abasaza bazakandagira muri iki gihugu bagiherukamo, hari abantu bagiye burya imihanda ihahisha. Urumva? Umwotsi gusa. Umwotsi gusa. Namwe twatewe, namwe Namwe twatewe, twatewe. namwe Namwe mwahishije. twatewe. Ahiye. Jewe abiwanje baragiye. Baragiye, inka ziragiye. Inka ziragiye. Aba baretse mu Mutamba, abandi barageze muri Bogobogo, baragiye. Abo bantu turabakeneye. Abo munsi bazogaruka sasa, baba basanga igihugu, inka nubwo sigara inka zimeze neza, Zimeze zihazibyara neza. nk'uku tumeze, baba bagenda ijoro n'amanywa. Ijoro n'amanywa. Ntaco Ntaco baticikanga. bikanga. Nta wabakora umupfuko. Nuko bakunzi bacu, muri 5 kuri 5, mukomeze muryoherwe n'ibiganiro byacu. Tuba tuje kubabwira uko akarere kameze n'uko imitima y'abantu batuye Umurenge imeze. Imeze. Bariyo kuturusha ubwoba. Cyane, mureke kuturusha ubwoba, kandi tubabwiye uko Imurenge abantu bose bagize gute, bakomeye. Bakomeye. Abashinzwe umutekano barahari. Barawureba.